Haleluya, haleluya. Nongeye gushima Imana kuko uyu mwanya tugiye kuganira nanone ku ijambo ry'Imana. Muri kumwe na Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel. Tugiye kuganira kuba maso muri ibihe turimo, ko tugomba kwitwara twigiye ku itorero ry'i Korinto, ko Paulo yari yabandikiye. Reka dusome urwandiko rw'Abakorinto rwa mbere, igice cya 16, umurongo wa 13 n'uwa 14. Aravuga ngo mube maso, mukomerere mu byo mwizeye, mube abagabo nyabagabo, mwikomeze. Ibyo mukora byose mubikorane urukundo. Amen. Hano turabona Paulo aha amabwiriza, mbese asoza uru rwandiko yabandikiye, asoza abagira inama, mbese abaha amabwiriza, abaha abizera baho amabwiriza, basaba kwitondera inyigisho z'ibinyoma cyane cyane, kandi asaba ko batatezuka mu byo bamaze kumenya by'ukuri. Noneho bagakomeza kwizera, bagakomereza urukundo rwabo muri Kristo Yesu, kandi bagakomerera muri we, muri Kristo. Yabasabwa rero kuba maso kugira ngo bakomeze agakiza kabo, batagwa mu byaha, bagiye mbese mu gukomeza umurimo wabo, kugira ngo babe maso. Abakristo rero usanga nanone muri kuyababwiye bagombye kurangwa n'urukundo mu byo bakorera Imana, mu byo bikorera ubwabo cyangwa bakorera bagenzi babo, bakaba abagabo nyabagabo, kuko batagomba guhindurwa n'ibihe. Hano rero muri uru rwandiko Paulo yandikiye ab'i Korinto, yiteguraga kuzajya kubasura, ariko ashima ko yabaha amabwiriza, kuko ntabwo ari aya ngaya gusa, yababwiraga aho azanyura, ko azagera iwabo, nibyo bumva baba bakora. Ariko muri uyu murongo, muri iyi mirongo ibiri twabonye, turasanga ko harimo ingingo zigera kuri 5 yababwiraga bagomba kureba, nko kubahugura, ashaka kubahugura. Iya mbere yarabahuguraga ngo mube maso. Kuba maso ni uburyo bwo kudasinzira, sibyo? Ni uburyo bwo kudasinzira, ahubwo bakisuzuma buri gihe, bakisuzuma. Buri gihe bagombaga mbese bagahagarara hejuru y'umunara, ko tubisoma nanone ahandi muri Bibiliya, barindiriye, barangaguza, bareba aho umwanzi yaturuka hose. Kandi tukamenya ko umwanzi turwana nawe atari ufite amaraso n'umubiri, ahubwo turwana cyangwa dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Abo ngabo rero ni intambara yo mu mwuka. Niyo mpamvu rero muri iyo ntambara ibijya gupfa byose bibanza gupfira mu mwuka. Paulo yagira ngo babe maso kugira ngo hatagira ikintu cyatuma basinzira bava mu gakiza kabo, bakaba maso, bakahora bisuzuma. Icya kabiri yabasabye ngo mukorere mu byo mwizeye, mukomerere mu byo mwizeye. Ibyo bizeye rero babivanye hehe? Ni ubutumwa bwiza bumvise, ni inkuru nziza bigishijwe kuva mbere na mbere hose, mbese arizo iyo nkuru nziza ya Yesu Kristo yabagejeje ku gakiza. Iyo ngiyo rero niyo bagomba kumenya, bakayikoreramo, bagakomerera mu byo bize mbere, mu byo bizeye. Haleluya. Ko kwizera kuzanwa no kumva. Icya gatatu yabasabye kuba abagabo nyabagabo. Haleluya. Kugira ngo batava mu byizerwa, kubera ko hari abigishwa b'ibinyoma, Paulo yumvaga bagomba kuba abagabo nyabagabo, bakarwana n'icyaha cyashobora kubizingiraho, cyane cyane mu itorero, cyangwa se nabo ubwabo cyakongera kubatandukanya. Kuko muri uru rwandiko Paulo yagendaga asubiza ibibazo bamubajije, byari byinshi cyane. Ugiye ureba ni ibibazo yagendaga basubiza kugira ngo bashobore kubyumva kimwe, kuko babyibazagaho ari byinshi. Yashakaga rero ko hatagira icyaha kongera kubizingiraho, bagasubira inyuma, mbese ntibatere imbere mu gakiza kabo. Urumva hari n'ibyo bibazo byose yagombaga kugenda basubiza. Icya kane yabashakagaho, ibwiriza yabahaye, yababwiraga ngo mwikomeze. Mwikomeze rero aha ni ugukomera ku mwuka wera. Umwuka wera yagombaga kubaha imbaraga. Nicyo yabizezaga ko umwuka wera azabaha imbaraga, akabakomeza, bakikomeza ku Mana, umwuka wera. Umwuka wera kuko ni imbaraga z'Imana, kandi iyo ufite imbaraga z'Imana
ukorera Imana, kandi iyo wemeye kuyoborwa nawe n'Umwuka Wera, abana b'Imana bayoborwa n'Umwuka Wera, uko tubisoma. Ni ukuvuga ngo iyo bikomeje ku Mwuka Wera bakorera Imana banezerewe. Icya gatanu yababwiye, Pawulo yabasabaga nk'ibwiriza rikomeye nanone, ni ugukora byose mu rukundo. Gukorera byose mu rukundo rero, kuko urukundo yarubabwiyeho mu gice cya 13, niyo yababwiraga ngo nta rukundo baba bafite, baba bameze nk'ingunguru cyangwa icyuma kirenga. Mbese nk'ingunguru irimo amazi, cyangwa iyo nta kirimo, iyo umuntu nta rukundo afite aba ameze nk'ingunguru nyine itarimo amazi. Iyo uyikomanzeho irasakuza cyane. Nta rukundo rero yaba ameze nk'icyuma kirenga, niko yabasobanuriye. Muri ibi byose rero Pawulo yabagiragaho inama, yumvaga bakomeza gukora byose mu rukundo, bagasangira byose nk'abana b'Imana, nk'uko yabatoje gusonzoranya. Muri ibi bihe rero natwe dutegereje kugaruka k'Umwami Yesu Kristo, aya mabwiriza aratureba kugira ngo natwe dushobore kuba twagenda dufashanya, mbese mu itorero ryacu kugira ngo rishobore gutera imbere. Twagombye rero gukurikiza aya mabwiriza nk'uko ateye, nk'uko yayababwirije, tukaba maso, nk'uko yabivuga ati mube maso, mukomerere mu byo mwizeye, mube abagabo nyabagabo, mwikomeze. Ibyo mukora byose mubikorane urukundo. Ibyo twagombye kwitaho rero mu itorero ni ibingibi muri iki gihe, kugira ngo tudasubira inyuma mu gakiza kacu, mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.